ibintu bitatu kuba umuntu mwiza. Icya mbere, ugomba kuba umuntu mwiza kugira ngo wishimishe ubwawe atari gushimisha abandi. Icya kabiri, kuba umuntu mwiza ntibivuga igihe cyose ibintu byiza bizaba kuri wowe, ariko umunsi umwe ibyiza wakoze bizakugarukira. Icya gatatu, iyo uri umuntu mwiza ntabwo utakaza abantu, ahubwo abantu baragutakaza. Ibicu TV.